Nongeye kukwifuriza ibihe byiza wowe dukomeje kubana mu biganiro byacu bitandukanye. Ni iby'agaciro gakomeye cyane kuba mudukurikira. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu murongo rero, tuguhaye ikaze. Kanda subscribe, ufungure inzogera kugira ngo uko dushyizeho ikiganiro gisha ujye uhita ucakira mu ba mbere. Niba kandi ukunda ibiganiro byacu tukugezaho, ukande like, kandi niba ufite igitekerezo uze kucyandika aho hasi muri comment utubwire. Nk'ibisanzwe rero, uyu ni wa mwanya wacu wahariwe mwiza wo kukugezaho ubusobanuro bw'amazina. Aka kanya rero tugiye gusubiza umwe mu bakunzi bacu batubajije ngo tuzamugezeho ubusobanuro bw'izina Maureen. Iyi wumva ni Strong Studio. Naho njye tujye kubana kuri mikoro ndi Mizero Felix. Ikaze. Maureen ni izina rihabwa umwana w'umuhungu ndetse n'umukobwa. Iri zina rero rikaba rifite inkomoko mu rurimi rw'Icyongereza gishingiye cyane ku izina Maureen, naryo rikaba rifite inkomoko muri Ireland, aho riva ku izina Morire, rikaba risobanura umucyo, ufite umutima mwiza cyangwa se ufite ubwiza imbere y'Imana. Ngo dore rero bimwe mu bintu biranga Maureen. Ngo abitwa ba Maureen rero bakunze kurangwa n'ibi ngibi bikurikira: ubwitonzi n'ubupfura, kugira impuhwe, ubwenge n'ubushishozi, gufasha abandi, gukunda amahoro ndetse no kwirinda amakimbirane hagati ya bagenzi babo. Reka rero turebere hamwe mu bintu bimwe Maureen akunda. Akunda kuba mu bantu batekanye, ubumwe n'urukundo mu muryango, ibikorwa bifite umumaro nko gufasha abandi, kuganira n'abantu bafite intego ndetse n'ibintu bijyanye n'ubugeni cyangwa ubwiza. Aha twavuga arts, decoration n'ibindi bitandukanye. Ngo nubwo Maureen rero afite ibyo akunda, ngo gusa hari n'ibyo yanga. Aha twavuga uburangare cyangwa se abantu badatekereza ku byo bagiye gukora, kudahabwa agaciro, kwikunda, kutita ku bandi ndetse n'ibiganiro bidafite umumaro. Ngo dore rero amwe mu mazina afitanye isano n'iri zina. Aha nakubwira izina Morena ndetse na Maura. Ngayo rero ngubwo ubusobanuro bw'izina Maureen. Nawe niba ari izina wifuza ko tugusobanurira, twandikira aho hasi muri comment maze tuzarigusobanurire. Hagati aho rero ntugende udakoze subscribe, ukore like, utere na comment. Ukore no ku nzogera kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu mu ba mbere. Ndagushimiye wowe twabanye muri iki kiganiro, nkurarikira gukurikirana icy'ubutaha. Twari kumwe ndi Mizero Felix. Imana ibarinde.